bakunza kwimbaza cyane na iwatu mugunza kurwara ihahamuka karwara de romance mu mutwe kuko intambara imbi cyane kuyimbaza mbabariraho kabyara we nta nubwo binandebyareba bari abo muze guzoheje ko Kagame arabihoshije Kagame ni imana Kagame na Yesu barabihoshije ubu nta muhutu kirimo nta mutwa nta mutu so wayefatanwa yafungwa ugomba ko nange bamiga kuko nange nararokotse mu barokotse kobe hari umuntu avuga ne bari banyishe navuze ni mwiki ariko umuyige nta nyama nshaka ariko nyuma y'icyo namuzarya akaboga buri imana za kama imana za nyuma y'icyo namukira n'ubwo abinta murushinge nago nginyama abatuka nibyiso by'abatutsi abatutsi ngo ngabahutu ngo ni imandwa z'abatutsi ibyo nokabireka kwita abantu imandwa ngo abantu ngo ni imandwa z'abatutsi niba twarihanye tugatozwa tugafata umuco nk'ubu tubwa nkanye ndi intore niba naratojwe nkabi intore Turareka mbasuhuze cyane abakunzi ba Favgas TV aho muri hirya no hino ku isi. Niba uri mu Rwanda, amahoro akomeze akugereho ndetse n'imigisha ituruka ku Mana yacu. Niba uri hanze nabwo ukabumva ururimi rw'Ikinyarwanda dukoresha hano kuri Favgas TV, nawe turakubwiye ngo amahoro aturuka ku Uhoraho Imana yacu akomeze akugereho. Umuntu wakoze subscribe hano ni umunyamuryango, ariko utarayikora nawe yaza kari mu muryango mugari wa Favgas TV, tujye tubana umunsi ku wundi. Abanyarwanda mwese aho muri cyangwa se inshuti z'u Rwanda, nizere ko mukomeje kwegera abantu bafite intege nke muri iyi minsi turimo yo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ni ukuvuga ngo twaravuze ngo Favgas TV muri iyi minsi turajya twegera abantu bafite amateka agiye atandukanye bagire ibyo batubwira. Hari abantu mufite imyaka wenda nk'iyo mfite cyangwa se nduta mukeneye kumenya byinshi kandi muri ya gahunda yo gukomeza ayo mateka gukomeza kuyibuka kugira ngo hatazabaho ikosa nk'iryabayeho muri icyo gihe, no gukomeza tugenda kureba amateka ndetse n'abana bakiri bato tukagenda tubibutsa tunababwira. Twavuze ko tuzatwegera abantu muri iyi minsi bakatubwira inkuru z'ukuntu byari bimeze icyo gihe. Turi kumwe n'uyu munsi na Masegonda muramuzi hano kuri Favgas TV, ni kenshi tuba turi kumwe mu bisanzwe bya entertainment, ariko mu biganiro yagiye tuganiriza yavuze ko we icyo gihe bamwitaga umutwakazi cyangwa se muri babandi bitaga muri ya moko yari atatu, ngira ngo Masego yari atatu abahutu batwatutsi bari abahutu abatwa n'abatutsi. Ni icyo gihe ubu twese turi abanyarwanda murabizi rero Masegonda yabarizwaga muri icyo gice cyabitwaga ngo ni abatwa. Twavuze tuti reka tugere nawe atuganirize mbere ya byose amakuru yawe. Shandaho ndashimira Imana ndihanganye kino gihe nyinshi tutabona yego aho kino gihe kiba kinkariye mbibona mbere yuko mwe mwese mwimenye mbibona mbere binki gihe nkibona mbere ko iki gihe kirakaze nigeze twe dukwiye kwiga mu Nyarwanda kiga kamenya ku Imana ibi byakizweho nayo abantu bari bayipfusha ubusa ngo babipfobye ndetse ngo birengageze kureba n'amateka y'icyo gihe ko twagize amahirwe iri koranabuhanga ryatangiye kera babifata amajwi nka cyane n'amashusho buraziranye neza wagaze ziri mu kirere mu ntambara naba bagafata amafoto tutabiri twebwe urimo kubitwereka ibyakorwaga icyo gihe amafilimi na rero je theater live ifite akaradiyo narakabonye swamye ko nanjye akaradiyo Imana mwene minsi yangiriye neza mu karadiyo zuko na gatatu igihe kirekire ikintu ndi kubona telefone yonyine. Iki gihe ngewe nka Masegonda iyo mba ntasenga ngo mbe naramenye Imana kigiye yize numva nakwiyahura, ariko ntabwo nakwiyahura ko namenye ijambo ry'Imana. Hari ibintu hishuriwe namenye ibanga ko Yesu agira neza, kandi iki gihe umuntu warakoze ari amahano twamuhatiza kutongera rwose no kubitekereza no byari ibintu bibi cyane byari ibintu bibi we Masego ugiye kumera nkaho uduhereye ku ntango ukuntu uduhishusho ndabizi wari ukiriho uburyo kwanza mbere y'uko wenda na Jenoside iba uburyo ikintu cy'amacakubiri cyatangiye ubundi cyatangiye gute ikintu cy'amacakubiri ngiye ko mbona byazanywe n'indambi ubundi twa abanyarwanda twe tuvinda imwe abari hanze y'igihugu abari mu gihugu cy'u Rwanda apfa ko ari umunyarwanda tuvinda imwe yaba ari umuzungu wa numwe uwari wese tuvinda imwe ariko nyuma ibi byose by'amacakubiri bivuga ngo umuhutu umutwe umutusi byazawe n'inda ndende kwanganira ubusa ubu ngiye nashishikaza n'ababa mu nsengero kujya basenga neza batavangirwa bakamenya iki gihe kuko abakoze ari amarorerwa yo gutema abandi bageze hirya Imana ibatema uburuta ndi umugabo wo kubihamya igihano cyarabonetse kuko umuntu agiye yishundi
abajya mu mahanga batatu namwe bagiye muri Kongo najya muri mu Bugande abandi baratoroka bajya za Bukavu abandi bajya za Mugunga abandi bajya za Gatare abandi bajya za Kayindo na za Kibumba aho hose hari imirambo y'ibihano Imana yabahaye umuntu wapashe ugaruka n'umutagize icyakora kibi kuko Imana yavuze ngo nimugende hazagaruka abagabo kumpamya ibyo nabyiboneye ndajya ngo ninge ngano bakoze ya murore we kuzonja kubitekereza rwose ugire umututsi ubona ari mwene so ubona umuto ari mwene so niwitegereza umutwa buri bya byondo byabo bibumbira tukono we kugira jaruzi aho gugarukire hafi icyo gengera nakoreshaga kuba mu bishanga ntago bibavuga ngo barasahuye nabaga nibumbira tukongwa nibumbira dukono abandi ba mu rwa menyetse ariko se kwatwa ntabwo ngiye bagira bazazigurirwa nanda ariko zabonye abazigura impunzi zaranguriraga nkabona icyondya hari igishanga nagiyemo mburi bumba ariko Imana ikomeza kuntunga nta kintu cy'umuntu yigeze mfataho nta kintu cyiciro rubanza na kimwe ariko ababikoze mbi ngiye kugira ngo bakiriho Imana basigaye kugira ngo bihane kuko ababikoze benshi bagiye bamwe byarabishe barabiruse abandi bari n'uyu munsi umuntu utarabasha kugira ngo yishyure inkariye namushushije ngo yishyure inkariye cyangwa n'ikindi cyose yatwaye cya mugenzi we navukije abandi buzima bakwiriye kwihana ubwenge buke bukava mu bantu bakamenya ko bavinywe ntacyo bari mu gupfa hano rero ndagira ngo menye ahantu wenda byatangiye uri genocide itangira wari uri he wari ufite imyaka ingahe wari ufite urugo se genocide itangira ni kumwe n'umugabo wanjye yonose bigira abagabo yitabye Imana mu ino minsi mwari hehe dutangira twabaga igasave kugasave ni hariya hakurya hariya muri gisozi ni hano muri Kigali n'ubundi ni twe dutuye muri Kigali twe dutuye nyine n'umugabo wawe nge n'umugabo wanjye n'abana ariko n'abana hasigaye ngerere abana banjye nabo barapfuye barapfuye ko ntago basembwe giye bazize uburwayi nta muntu ajya kweshya ngo nyiciye umuntu aho ntago bapfuye muri genocide ariko bazize uburwayi nyine kubahuye ni yo kurebye ni nayo kuko bakubitaga n'inza n'imbeho barwara amacinya barapfa nyine banyagirwa n'ino mvura hari n'uwishwe n'imvura mbese mvuye gushakisha kandi kweshya n'icyaha niko byari bimeze nka n'urukije mbona umwana yapfuye yishwe no kurya no guhitwa no n'indyombi batari bamenyereye reka turebe wowe uri kumwe n'umugabo wawe mu rugo mwumva ibintu bitangira bizamo amagambo amacakubiri ayo macakubiri twajya ngo yatubwireho kukwita ubu bwoko ndi bakamwita ubundi byari bimeze bite sinaguye ko arinda mbiya bitesa byose nabonaga abahutu na n'abatutsi bazirana bari banayingwe ariko nkubona abahutu bazira abatutsi wowe ku ruhande rwawe ku ruhande rwanjye ibyo ntabwo nabyubatseho ntabwo nabigiyemo ahubwo n'abandi benshi ntabwo babigiyemo urebye ntabwo ariko benshi bagiye barindimuka ngo ugiye gukora ibyo bintu n'ababaga bafite indambi nyine bashaka kubaziza n'ibyabo kuko bari bafite ubutunzi buhanitse nkajya numva bazirana no mu mashuri bakajya bazirana no mu mashuri ariko ni satani yabaga ibibateje ababaga bafite ubutunzi buhanitse n'abahe tuzi ko hari abakiri iyo gihe hari umututsi ari umukene icyo gihe nose babasaho ibyo badafite none se abahutu bo nta kintu babaga bafite oye babaga bafite ubwo ni nkunda bibwira apfuye atarongoye niyo ya satani yabashaga kujya kubasahura nyine no kubica kugira ngo babutse ibyo babona bibambure na ubwo rero icyo nakongeraho navuga yewe numva abantu bareka gupfa ubusa ahubwo abantu bakiyunga ntibapfe imitungo urumva rero bwari ubwoko bubiri busa nkaho buhangaye nimba ariko nabyita buzirana kubera iyo mitungo mwebwe ku ruhande rwanyu noneho nk'abatwa mwe byari bimeze ashwida twebwe twibye ntabwo byaturebaga twari hirya yabakora uretse ku ngumba twasenganaga mu nsengero tukora ibintu bimeze no turi mu nsengero dusengana ntari bitona abapasiteri batwitaye twese badukundira hamwe nyuma baje kuhimbira ushaka kweshyira abapasiteri ngo banze abayoboke babo b'abatutsi oya ntabwo bakoze ibyo njye ntabwo nabaga bakora ntabyo bangaragarije ahubwo baratwigishaga ngo mwebwe nta moko turimo nta mututu turimo nta mutu turimo twebwe turi ubwoko bw'imana turi abana b'imana ntimukerekane aho bene siko bihishe bipishitse nk'abantu b'abakristo turavuga nk'umupasiteri wahariye gasave nuko apfuye witwaga yozefu habineza yakoze ibishoboka byose witwaga woresiteri rwangura abo bombi barapfuye bose n'uwitwaga kaburihari mvuye kwe bakoze ibishoboka n'umupasiteri witwa mitsindo garasiyani hari igihugu bakora ibishoboka nta mukristo wacu bigeze badukura amaboko ngo bamwice babaga babahisha babazikanye cyane nta banyago niho baherereye hanyuma mwebwe ku ruhande rwanyu nk'abatwa nari nkubajije uravuga ngo twebwe twabaga turi hirya iriya bitatureba ni gute bitabarebaga muri genocide oya umuntu avuga harimo ubwicanyi
umva buriwe umuntu ahisamagaye amagara ruguduhunga gusa ariko nta muntu rugambire kwica umututsi ko twebwe bundi hari jambo bakunda kuvuga ngabatwa n'abatutsi serame mushozi serame mushozi rutatarize yi France isone ngo ni bo kimwe niyo yote vire pa moja umbote na watusi vire pa moja na mutu na mutwa wakinisha gukora ku mututsi ngo amwice kuko ni gihango kandi ubundi n'abahutu byari gihango bo bari banashingenaga bagahana n'inka ni satana yazanye ndambi irabashuka bazira ngo uyu bazizanye imitungo ariko ubwo ubugingo n'ubu Kagame ho yaziye bimwe byaracogoye ariko sinshaka kuvuga kuri Kagame cyane ahubwo nahagaze mu ruhande rwe ajya mbabarira ko ndi umukozi w'Imana ntabwo ndi gikinisho n'Imana y'imishuri ngomba kubizikana si ugupfa kuvuga iby'Imana imbwiye ndatuza nabo bagenda neza niyo baraje gutabara bakaba bakiza abantu babigira neza rwose bahuza abantu babunge ngira icyo nakwifuza n'ubundi niko byagenze kuko nta moka kibaho oya nko muri iki gihe ako mu mwuka no mukuri contre detail ko mu mwuka no mukuri nkanye nk'umuvuga abo tumuzababazwa n'Imana nkazagara imbere y'Imana ikambaza ibi bintu byabaye gutyo najya ngushishikaze nk'umuntu w'umuto wabutekereza icyo kintu kwakire mbakunza kwimbaza cyane iyo tumugonza kurwara ihahamuka nkarwara de romance mu mutwe kuko intambara ari mbi cyane kuyimbaza mbabarira uko byarawe nta nubwo binandeye birareba bari abo muze gozo hejuru ko Kagame arabihoshije Kagame ni Imana Kagame na Yesu barabihoshije ubu nta muhutu kirimo nta mutwa nta mutu wowe wafatanwa yafungwa ako amaso yanjye ama yewe ngira ngo abantu bashinje abandi nta muntu nshinje niba ni washinjaga byihorere nta kintu nshinjwa cyo muri genocide nibumbya gutwungwa nk'umuri dukora nk'iyera abantu bakanyera dufaranga abandi bakama kudushyimba bafite n'utujumba ngatunga abantu banjye gutyo ariko ababiriye bamwe bageze hirya baruka barabigarura bapfa baruka bakaba barabirutse rwose nta muntu ugifite ideni ry'undi mu gihe kandi uno kwano benshi bigiye bagiye bishyura iby'abandi bakabitanga ku neza impamvu twaje kukureba twagira ngo uduhishusho ifatika y'ukuntu byaye bimeze muri mu mwiruka nka genocide imeze nabi barimo barica abantu we ku ruhande rwawe cyari bimeze nabi kumva nawe umuhoro warishaga n'impiri n'inkota hari ibyo wagenda gureba ubona birimo biba wavuze ko Imana nizo genda simbibone nabyumvaga gusa uko mbibona ku mateleviziyo ariko Imana aho twirukanyiraga Imana twace za bumbogo yongeye duhungayo hirya za musasa n'andi ntabwo nigize mbona aho umuntu yicundi Imana arindiza ibyo kohereza ukundi umunyabwo bagiye ntabwo ugeze ubibona ntabyo nabonye n'amaso yanjye Imana bimishe nabaga ndi kumwe n'abantu bose kandi nabwo ngo uyu ni umuntu w'umutwe n'umututsi twabaga tuvuga ngo turapfuye we tutimbije ko Imana iraturinda n'abana yewe biti biteye ubwoba abantu barira abandi bihanagura imbunda zivuga hari imihoro ivuga ihariya aho twumvaga amafirimbi twumvaga ifirimbi tukirukanda tugashyira bugeri hari umugabo bigeze bavuga ngo avuzaga ihembe muri gitaramo ngo ntawe nabonye ntabyo nzi ahubwo navuga ngo biringagirokoke ubwo ni abantu nyine bitwa gutya nyine bagiye bakiza abandi twabise biringaga bo bene abo bantu abo twagiye bamwe bagiye barokora abantu aho gukimbabaza nuko abantu batamenya babarokwe ngo babagirire faveri babihorere babareke muri iriya minsi we hari nk'umuntu waba warafashije ukamukingira ikiba abandi bamenya aho ari cyangwa hari umuntu we wagufashije icyo nicyo nakoze yewe nta muntu wamenyaga umuntu ahise yihishe nayo yina amaso yanjye kuko ari ijambo nasomye riri muri Obadiya ngo umuntu agenje ko zagenzwa nge narahishaga kandi nange abandi bagiye bampisha na nubu kandi arabampisha kubera nyine naye amazuru nuko ameze yawe bareba ku mazuru abakire ku mazuru mugiye muhamugura mugiye muti amazuru nyine ntawe yo yisha ubwo yisha intekerezo za muntu n'umutima we intekerezo nizo zisha ntawe yisha amazuru amasura n'uburanga abantu bapfa amasura barize bakigiye bokamana mbese baraminuje ntabwo uburanga n'isura y'umuntu ibyo byishe umuntu kandi utuvugana gutyo amashuri bajya bagisiga nabo ngo ku masago neza amashuri ngayo ngo tuyamenye ishuri nizo ndyo mu nzu y'Imana arize ndakizwa narakijijwe ndihirwa na Yesu nihana ibyaha byanjye Imana itamuri ngiye kajya imishuri byenda kuba nkabona uko mbyihisha ariko ndabwiza ukuri aho nagiriye neza Imana nizo igomba kumpemba abavuze ari n'abajye banjombe bikosa kuba ngo ariko se ko twabonaga akiza n'abacitse ku icumu benshi ko nta kintu bamumariyeho kuko twabonye bishe imiryango ye myinshi nawe bakamugira nabi ariko ndababwiza ukuri ko ibyo ntabyubatseho ni ukuri kuba nkiriho ndashimira Imana niba narakoze iyo mirimo nkagira umuntu wacitse ku icumu naba narahishe cyangwa mukingira icyaba cyangwa mutabariza nkavuga ni wowe reme nkamusabira imbabazi bakareka Imana yarampembye yambaye kuvuga ururimi ntizi niga uruheburayo uravuga ayege gihorera igihoro uzajya kuri Zaburi uzarubonaho ndi ku rubuga ruvuga burya mbavuga amagambo yo cyangwa ngo yewe we ngo mana shimwa haleluya amina ntago kuvuga igihe burayo igitutsi zirandi mizabarokore ni igihe imana ibihembye umuntu kuko ikimenyetso kuburetse ibyaha
ndakubwiza ukuri kuko kandi mu bantu mishe n'ubukanuka yenda gusinde wose uri umujyama ubundi simbone isura usa nabo mbese ubundi we nturiwe buriya uri mu bantu bacitse ku icumu nawe iki cyane rwose wacitse n'itwaro dukunana se ndakubita agashanga we kamirane we na kamirane ubyumve nawe wonye isura kamirane numva kize igihunga muri ngewe ngenda ahantu bitijurwe narareze ngo mana mbonye mu ruzi nti mbonye hari umututsi mbonye wongiye kuba umwana azagushimira eh ryashamo ngo serame mu gutiya serame mu shozi eh nibwo serame mu gutiya uzakakira nakugira ne serame mu shozi niyo te vrai pamoyi nabwe ntiko shani twese ntago turi kimwe ngo tuvamo rasamwe mujye mugira impuhe n'imbabazi abani twiganya abani twasenganya abani twasangiye kose nage n'imwatanaga uko mugahana inka mbareba ntimwaje kumuvuga ngo batwe n'abatagira ubwenge ukica umugore ukicanye nawe umwana nyina kureba koko abantu biciye banyibanye nababo abana babareba abana muzakizwa niki niba umuntu ari yashatse umututsi bakabyarana bari bahanye cyangwa cyo kuba umwe yego umuryango ukica mama nkureba ariko reka nkubwira abantu bagize neza bagisha abandi bakoze neza bakoze nabi se bakoze neza nicyo gihe rero imana yazanyemo perezida w'u Rwanda ese aho ingabo z'igihugu ishyiraho polisi umutekano wose nsabe nk'amasagonda kandi bita amasagonda niwe 5 minute muri gisozi uzanjyane mu murenge ku gisozi mujye mu kagari ka Musezero ku gisozi uvuga muti aba inteko yabaye 5 minute ni bwoko kini muntu kimumuziye bati 5 minute twamubonaga gutyo nyina tubwiye kwitwa 5 minute ko yakundaga mbese gukoresha iminota mike yagenda mu nzira none ubu byaretse ni masagonda nasabaga banyumva bakanambona ko bangarura amasagonda yange nta kintu ndegwa n'abana nakoze kibi eh nk'umuntu washigaje inyuma n'amateka n'amaherere bavuze intambara muri 60 359 58 aho hagatabi nkwe ntago mbizi nari umwana muto cyane ntago mbizi gihewe kuko mfite imyaka mike buvuke yo mu cyo gihe ngiye ngo ndu mu 50 witi ako papa rege mwiranga nawe ati wandikishije ndanga muntu nabi wavutse muri 59 wowe uro ugiye kuvuga ibyo bintu byo 50 ntago mbizi papa ntago mbizi imana ishimwe kumbaje ibyo bintu ukanga kambare ukakanga ukakambaza nanyu mpambo rya pfundo gose na ari bishoka bikankundira nabwira abantu kudapfa ibintu by'amoko n'amasura ntavuga ngo abantu biyunge bongere bagaruke babumwe bongere bashingene bahana inka bongere dutumire tubabyine ngo twabyinaga twabombira utwungo twabombira gutwungo kaduha bareke guhitana abantu bose bagenda bafata ngo abatwa n'ibyiso by'abatutsi abatutsi n'ibyo ngo abahutu ngo ni imandwa z'abatutsi ibyo bakabireka kwita abantu imandwa ngo abantu ngo ni imandwa z'abatutsi niba twarihanye tugatozwa tugafata umuco nk'ubu tuvuga nk'anye ndi intore niba naratojwe nk'abintore arambura ikiganza imbere y'inteko nkarahira ngo sinyengeye mugure nyimbwa ko ntazahemukira u Rwanda ndi muri computer y'igihugu ndi umunyagihugu yego singomba gusubira inyuma niba narahiye nkasinye nkaba ngo ndahimbe y'inteko ngana cyako ntazahemukira u Rwanda mungeye mugure nyimbwa Esther narahiye muri Nyakabungo ni batsinda ubyumve ko ndi intore kinari narakirahiriye iyo mbonye umuntu wacitse ku icumu avuga rumwe n'undi muntu nabo bacitse ku icumu buriya tugeze hakurya hariya muri cya gihugu twahungiyemo cya Kongo wakimbajije abahutu barapfuye basiga no gupfa bicwa n'abakongomani se bicwa n'amacinya n'imana yabisha abakongomani barengana bishwe n'imana abajye bisha abandi nabo barishwe kuko imana yavuze ngo azagaruka abagabo kumpamye ko n'imana ishobora byose amashyuza yarabacakiye abandi bagwa mu kivu ubwo ni ukubera ibyaha ibyaha nyine byagiye bibica gutyo bagapfa gutyo nyine buryo umuhozi n'imana imana ihora nagiye mu byaha bafite umugambi wo kwihora bajye babirika bajye basenga imana ikora imirimo kwihora nawe ushima imana uko abantu bakwiye n'abakareba ati mbese nishe umututsi kano kandi nongeye ngasura nkica nge sinakwicwa n'amacinya nge sinakwicwa n'amashyuza nge sinakwicwa n'uburuzi bwo ku kigori cyangwa no kwisigara ariko gyuni imana irahana gyuni genocide iba urufite imyaka ingahe ariko burase imyaka buriya jenoside iba nari umugore w'imyaka 20 ingahera kandi ni 25 ko ni urufite 25 kandi nari mfite abana asigaye ngerere sigaje abana batatu abandi barapfuye ako nyine bo bishwe n'ibyorezo gutyo reka tujye bya bindi uvuga uti hari hari iki icyuho cyangwa se icyasha nasigiwe na genocide uretse kuba twese abanyarwanda duhurije ku kuba twarahombye abantu inzira karengane zikabigenderamo urumva wowe mu muryango wawe hari abantu wabuze abavuze benshi cyane nibuka cyane abafite nibuka hari kinye ndibuka umugabo matawe bizi mungu nibuka kabano ka rwabubwa nkibuka muyango wari pasteur wacu hani kinye kuri paroisse nizindi mfura zose z'ikinyinya ndabibuka ba Kabudensia na ba Kayinamura ndibuka nkajya mwihahamuka ariko najyo nkibuka ko Imana byose bishoboka ibishobora
ndibuka nkonjya nkibuka izindi mfura nazo twasenganaga hara mu mujyi wa Kigali barimo Gatarina barimo ba systeme nabandi nibuka bene data twagendanaga mu murimo w'Imana hakurya no hakuno tukabamburwa tukababura twabakundaga yewe June ndibuka byinshi ahubwo Imana ni rutomotike kandi nibuka ko ninza ryinyica inza rindi ndibuka ko cyane kandi ntago naryaga n'intungwe no gusenga no kuririmba noneho ngacyahira kure Imana igatabara abicwaga bitero bikajya biyoba muri amasengesho arakora June ariko mfite abantu nibuka benshi cyane imfura z'Irwamagana ndabibuka benshi cyane burundu amazina abiremera hara ku Kimironko ndabibuka benshi bamuya bariya ba nkonjya nkibuka Murera ku Kimironko Murera yari kaderere wanye mu mikino twajyaga dukina hano ndu umukinnyi wo muri Gisozi hano bigize bampa n'ikibanza hano muri Gisozi hara hafi ya Papeke bigize bahama ikibanza ubwo rero uri amugabo nyine nkubwira Murera wo Kimironko yari kaderere wanje yari imfura yantozaga neza tukabana neza na Kristeria hari mu buryo gora ari Kimironko ariko mushimire hariya hari kwa mushimire Kristeria ndamwibuka Kristeria n'umuryango wa uwo mugongo bwe wa Kimironko hariya nyine Murera n'umuryango wa Murera niba wambona ninjye bitaga Mukaruyenzo mukazana wa Sehe ni hariya ku Kimironko nari umukinnyi njyaga njye gukina to nari byiza ari byiza ubusanzwe arabavuze bati ryani no mutwa ntacyo twamubaza ariko hari nibindi bigomba kwambaza tutuje ukabimenya neza ariko cyo impamvu intego mfite ni ukujyanga abanyarwanda biyunga nico nifuza giye nifuza ko abanyarwanda biyunga mu cako intego zagaruke komeza tubumwe tugume tubumwe ducinzwe imwe ya demokarasi ngo tubihugurirwa tutazizanya amasura tuzanye buranga tuzazanye imetero ko tureshya nakubwira ngo hari nabandi benshi nibuka nambuwe nagendanaga nabo muri abataye mu nzu zindeba mbese ubu mvuye igikomere koko mbajije icyo kintu byahoraga biniga mu mutima wanjye iyo nibuse Kabudensi hano narabyaraga kampemba Kabudensi hano aho yari mu bahigwaga n'ubundi iwe yari abana mwisha ahubwo bana mwisha Kabudensi nakabona karwabwa no ngende isuye n'amatayi wajyanye umwana mwishwiswa se kubgabo nuko kubwibye rero nta munjye ngiyanangana nawe nigize narimbira ndirimbo yitwa nkundi ngabinzanira intambara inza nibigeragezo ngubira ngo ndi umusambo ni abasirikare ntago abasirikare nsamba nabo aho gusirikare Imana ampa uri kuno kugira mbakunde irandi mu nayirimbye nishinge ndi mu munezero nyihawe n'Imana banjombi kwa singo sakwire gukena yaririmbye ingabo waya ntago ingabo zaramye kuziririmbya n'Imana yampe izampemba niyo ntunye kubaririmbira kujya kwagubwe neza ko ntago yabituriri kandi barahaniye kugwanira igihugu buri abasirikare badahari twashira abapolisi badahari twashira aba banyeronda mubona harimo n'itorero buriya ry'Imana iyo mpamvu irandirimbo amanutse yitwa nkunda ingabo irandirimbo zayicapinga irebe neza ariko nayikinishijwe n'umugabo witwa Sam Gakire bamwe uzamuhera muri iye ikintu kintu bakantukira abanyamakuru bajye bandeka dore nk'ubu abavuze ngo buriya ngo cyakindi kibisage batuka Junior nawe ni mutotsi Junior mamutotsi Imana babumbye Junior yazanywe n'Imana mumenya byinshi binkomosemo niba nicwa n'inzara isi yose yayimenye ngwati bya ayamamazwa bamwamamaza mu barabyiriya bibande babyiriya se ko burya ko bari ibyabo babibonye ari ibyabo ibyanjye bingeraho hakubiye ibitangizo byo ntago ari ibyanjye se nta mpamvu kujya gutarangana ngo bandire ibiryo bareke indambi bareke indandende bareke tubane mu mahoro ibyo byaramaca kubiri hanyuma ukurikije aho Rwanda rugeze imvura itumereye naba ariko reka tu kugamye munsi gitana inkuru reka tubwira abantu wa mugani wawe ba bagire gutya bagumana uyu muco perezida dutoje guhuza hamwe hano tujye ku kijyanye naho igihugu bona kigeze rero nyuma ya genocide wenda ko urumva uratubwiye uti naye ndi ku ruhande rusa nkaho nubwo nirukankaga byaza nkaho we wenda udahigwa cyese ngo ugire uhiga ubu mu Rwanda rumeze rutubungu nyuma ya ako nkubu ngo mukunamo nge mbafite ugomba ko nange bampiga kuko nange nararokotse mu barokotse kubera hari umuntu avuga ne bari wanyishe navuze ni mwikwica kanaka simvuga izina ryo babaye sindamwishira simuvuga muri genocide none sinsha ko batashizwe none yararenze apanye bakora ngo nambwiye ndamukomangana ntagupfa wishwe n'umupanga n'umuntu n'icyo ngo ubyifuza ntago azapa muri mwebwe muzapa muziza uburwayi ni muhumure bati Imana ishimwe ko Imana yacu izatwicirwa ikirago tutishwe nabira buri mukicisha abantu bari bahamutse bashize umwe arambwiye ati nimbona batanyishe nzakizwa njye mu idini ubu ni umuhanuzi umukobwa ari mu bakobwa bagaragara nk'abankurikira
ahubwo umukobwa uzamundangirira umusore amusabe bamutera ibisare bagasezerana n'abandi we ntibasezerana ndamushinganishe n'umuraso wa Yesu bareke guhiga abacitse ku icumu no kubavuga nabi numva burya babanyisha ubwanjye ninjye babishe iyo uvuze nawe umuntu washize ku icumu numva ngiye musagone mutaye munanzi bambona isura bati nkunda ingabo turabona buriya nkunda ingabo buriya ntago yabikizwe aya mazuru seko ariko abasanga butaka dusaba hiryiriya mu nyentango hariyo data komoka ariko ntabwo ubu tuvugana nta ukireba ibyo bintu barabireba enemai nta ukireba ibyo bintu twese turabanye ukano zagashyiraho mene sanke ne vote roi monsieur le prince umwuka arajya bishurira nkabibona abantu baranegura nanga amazuru ngo urabandi ariko amazu munazirandi mibavuga ngo urariyo kwe kuvuga ururimi rurankwire ko naruhawe rimana ndese ibyo yose byaho uravuga nawe subi niko tubane giye kirekire wazabatizwe mu mwuka wera wowe ukumva umunyenga ni wabatizwe umva umunyenga yego rata ako dutunuka ari akanyemereye wigize ukama ndakaguha hanyuma tumera nkaho tugana ku musozo nende kukubaza ku kijyanye n'ubwiyunge ubona mu banyarwanda iterambere n'ibindi bigiye bitandukanye ubibona ute ikijyanye n'ubwiyunge yewe ingabo z'igihugu ntacyo zitakoze na polisi na baramvuga bamure birondo n'umutekano ntacyo batakoze igihugu kigeze aho kigereye gikora twashimira imana hari ibintu byacogoye igihugu kimaze kugira amaboko y'ubutabera nyabutabera ahubwo nongeye nsubiye inyuma nsa n'uhuguwa nanjye ubuyobozi bw'ubutabera hano kuri yicano bazahamagara bashyira mu nteko nkuru isumbye izindi icyo nishimiye ni uko baje ari abagabo b'intwari kandi bahamagawe n'imana bazasoma muri Yesaya 13 bumva ukuntu imana yavuze ku nkotanyi bahamagawe n'imana bazarwana urugamba ibintu bibabarabara abantu basigaye bavuga rumwe ahubwo uburenganzira arasamvuganira bareke twese dukoresha amaboko twirwaneho tudahanganye amaso ngo uzakizwa na kana kana runaka n'uwamfasha yamfasha nanjye nifashije ku ruhande rwanjye nk'ubu nzikumba amavazi nzikumba ibyungo nabikweretse ko nzi kubikora ariko singiye hano nkorera njyewe nabonye barandi abantu bashyiri ku ruhande bajyana bariya hari n'amamari yose bahihera abandi njye nsigara ntakayemo hagati nka masagonda nk'inyangamugabo nk'intore abandi batendere ko nko tuzamufasha kuko ni umukecuru amaze no kuvunika kandi kindi hari n'akamodoka bari banyihiye kazajya kantwarira ibumba n'udukwi tumaze gusaza kakamyonoti kanjye ariko ntabwo nshaka guseka mu mirabyo inkuba zitankubita sibyo ngo zitankubita ubu mvuye igikomere junior muri iyi minsi yo kwibuka masegonda ubu ufite izihe nshingano nk'uwahoze witwa ariya amazina agenda numva ntanavuga muri iki gihe cyo kwibuka ubu ufite izihe nshingano bafite inshingano zo kwirinda kujya mu kabyiniro bafite inshingano zo kubuza abantu urusaku bafite inshingano zo gusengera imitima yasaraye abantu babuze ababuge ngo bihangane kubera kuko iyo bariza iyo mbibonye kuri televiziyo bintera kugira ngo nanjye mbe narwaye hamwe kuko nanjye nari mfite igihe umuhoro ni mubi cyane inkota ni mbi isasu ni ribi y'icyo gihe ryavugaga ariko nta muntu nabonye barasa ariko narabyumvaga amafirimbi ni mbi ku gasozi amafirimbi birukankana umuntu utagize icyo abatwara numva ibyo bitakongera wababikoze bose barapfuye barashira banavaho hari n'uwambwiye ngo yankiba umunwa ngo kuko umunwa ngo uri ngo ndi ikiso banyise ikisoro nanjye gatoya ariko ndabwiye ko twagiranaga communication ntibashaka nkabatwara neza ntabwo bikwiye kugira ngo twicare twarira intego bikwiriye ibyo ni bibi nk'intore yarakubwiye ngo yaguca umunwa kuko ndimo kuvuganira inzoka ibabitaga inzoka icyo gihe ni yako ni uratari umuntu urari inzoka kuko ndi kumugwa hari umugwa w'umunyakizi watugize wavuye kogosha ni kanombe utamunyakizi uriya muri za butare ndamubatesha arabwa nti woya ntakwiriye gupfa umugabo muratari mwene wayo ni kuri mwasaze cyangwa n'isi mwene wanyu se ntibi n'inzoka ingira atari umuntu nkawe wowe icyo kintu kivuye heke ngo urambugica epfa turi kumugore ngo wamucura mu haruguru turi kumusore avuga ati oya uyu mubyeyi avuga ni ukuri ni mwikwica umusore kayigendere ntabwo abo bantu bigize bica baretse umuntu kigo cyo bamukore bamwambuye isaha umusore yaba akiriho nitwa Masagora nshaka azamura tuganire imana ibaho uwo muntu n'uwo muri yakize muri butare twatse muduhunga natwe rero niba mpunga ndi impunzi ugagira nk'izi zindi mpunzi ku nzira nagendaga mvuganira gutyo ariko nkuna biciyemo kubera gusenga imana we barakurebaga kukureba ku isura gusa bakibwiriza ko wowe uri muri bwa bwoko gahita babimenya ku buryo batakwica wowe impamvu icyo wavugaga babo ko ndimo mvuganira abantu babo ngo aba ni kimwe n'abariya barebye mu birenge byanjye usanga hano ariko ngo bari mu birenge hano mu kirenge hano cyabo hano ngo mu birenge ngo birenge by'abatutsi kazi bihwatama hasi nta birenge byiza bifite igihe byari bihwatanye bakurebaga mu kirenge hano bakavuga bati iki kirenge bakara no mu biganza hano bakabara ingingo bati murako reka tuye ingingo zanizanye
adetwa adetwa ibyo bareba ibyo bingiwe ubu ugende umutusuzuje ibyangu umutusi kazi kandi nture ya mazuru ubu nyine urabona ko imana nkira kanu gurutse niko babiba eh baraga mu biganzo ubwo se bwo umuntu wizo yambira ngo yarusha kitarize noneho uri mugore umuntu ko imana yakuremye gutya ubwo ngo we yararebaga karebamo hano mu kiganza akabara utu tuntu turi iyi mikatongo rimwe kabiri gatatu kane wowe sana rimwe kabiri gatatu so uri gipinga igipinga ubwo byabaga ruko ntago duhuje ubu ngiye ninge mututsi ubwo wowe cyo giye warabaguru mututsi ewe ah kurumva tara amafuti cyo ngayo hanyuma se mwahurira mu nzira reka tuvuge nimba arimo yirukankana abantu iyo mwahuriraga mu nzira akugezeho yabwirwaga n'iki ahita abanza kareba ibi n'ibirenge byose cyangwa ahitaga imvugo yange nge niyo ndangaga narasenga nkatokesha ibyo bakora eh nabari mu izina rya toka daimoni yo gutema toka daimoni yo kwica toka bazimu ibyo bisongo kwa jina Yesu nyo biguye ano twafite imirimo imishimari 6 Yesu abati wowe yahindugukije kandi nari mfite imbaraga z'Imana cyane sinaryaga sinanywaga baryaga inyama sinaryaga inyama aho reka nkubwire nanubu ngo nta nyama ndi mukurya mugiye cyanone nta nyama ndi mukurya numva bitaryoheye n'umunsi warimwe kubereye iminsi turi iminsi turimo ko twa twibuka nyine icyo giye nta nyama naryaga ayiwe mana we ayiwe mana we Ariko zikwamburwa umuntu umwe muri kwe musengana muri hamwe bakaza bakamutwara bakamutwara muri inshuti mwari inshuti ukora umuntu napfuye mwari inshuti ukora urutwenye n'umuntu ukora urugo harurotemwe nibikarare ubwo ntagenda wewe wagira koko nagahenda gakomeye ariko iherere none kawubwira abatore mu gihe cyane banone dufite batojwe ibyo ntago bitekereza nta n'uguzongera gukora ibyo bintu naganiye n'imitima cyane nta muvuje gutema undi muntu nta muntu uzongera gusahura ikintu cyangwa kijyana kijyane burundu burira kandi buriya nihanaguye ugomba gukomera muri iyi minsi ubu nihanaguye ahubwo ikintu kwibuka iyo twibutse ari byiza ombaza no muruzi igihe naguyemo bagutuyemo se nawe ntuyemo ni Imana ntuyemo kandi sinagenda aho twazamukanyemo gutya nyine ko nari nzi koga uraruzi rwa nyakabanda turimo duhunga Sopa turagendana tugeza mitwe muri gaseke abantu muri gaseke gisenye Imana ibaho umugisha bavuga ngo uyu mubyeyi ni umuntu usanga Imana kandi umuntu bari kumwe ni nyina wabo koko na basiyete nawe urimo basiyete dore no kwingwa sana abahutu gihe ngibuye sana abahutu habona abatwakazi basa n'abatutsi bamwe bahataye ubuzima urabyumva ko tugeze imbere Imana ikora igitangaza wa muntu yakiyabaye twagendanye none se uwo mwicanyi yarazaga ki akareba ku isura ki na masura barebaga bari ku isura bava tuyu nuko mwica ahako yabuti woreme gasaba imbazi kubera imbaraga z'Imana benshi barabarekaga kandi kuko ahantu bimiri gasake ni gasake ujye wamenya gasake ni muri gise ntabwo ni uko bavuga ngo bakige n'abagome ntabwo bakige n'abagome nyine nabaciye mu bagendaga bafungura abantu ibyo by'ubugome bageze bavuga ati nako izo tuzo twahunze barafunguraga mu gacaho mu kitambuke nubona hano muri nyakabanda hariya munsi ya ndiza njuje ngo twetse mu duhunga burugometro wa komine nyakabanda yakoresheje inama ku isoko yitwa mu nkonda abwira abantu ati zo tuba tubyigana ku rutindo rwo kwa burugetese nk'uyu musaduke mu ndiza mwamuhoraga iki atabara gasaza kagacika cumuti muze igiye mu rugo iwawe ntabwo uzongera gukoraho arokora abantu abuza nukongera gukora ikintu kibi mu kanya gato tugiye kumva twumva hasi za kanyanza amasasa arimo ahogerana ibyo mu rugo betse yavuze babaga babiri basaga nk'aba babaga babizi ariko nibo kwakije abantu benshi mu rugo mwitiru aho abantu bo muri nyakabanda abantu beza cyane ni naho nabatirijwe mu mazi menshi ku rusenge rwitwa ndago turambukana tweza ati icyo nabwo ntimukibonye akiza abantu atyo wo mu burugumetse wo muri nyakabanda akoze neza n'abantu bapfuye rwose nabona yaba yatanze no mu burugumetse ngo cyane yabujije abantu gukora ibintu yakoresha inama gukiza abantu Imana ishimwe rero ni byinshi nakubwiye twagiye gutyo iba kubwiye ngo abakiga ngo nabagome ababivuga nibo bagoma ahubwo bagendaga barokora abantu bagenda babafungura bahisha abantu kuko tugira hakurya abantu benshi bagiye bicwa n'amashinyi abantu b'ingeri zose ariko cyane cyane abantu bagiye bisha abandi barya n'inka barazirutse izindi barazinya gutyo ndumva nta kintu abanyarwanda dukwiye gupfa kandi batabaye abantu cyane aho ngo mu nkambi ko narebaga nabonaga ari inkuta izi mu gutanga ubuto batanga n'ibisuguti bagiye neza babashyiraho ibitaro babashaka ibinini barabakiza bavura burya nakubwira ngo Kagame ni umunyabwenge cyane bice gato turi ahantu gito ubona ntago mukunda cyane kuruta Imana ariko Imana namukoresheje ashyiraho ikiganiro avuga ati abantu takoze ibintu bibi mu buherezi imodoka batahuke bizeye mu Rwanda iwabo
yorozative yoreza nta amashanyazi hari yaguze generator ishya mu nkamba ishya mu televiziyo akajya avuga ijambo akerekana ibera mu Rwanda ati murari kintu cyo kimukiri cyo nibuze ko nakiwakoze tahukiwe witahire yohereza imodoka yohereza amabisi hari bisi bigize bakwitagura inanga bahutu iyo bisi yange kuyikubitamo igihe kitageni nikombye nimbanye gute n'abatusanya n'abatusi gute nsanya akimana irambira ngo ukiranuka kuzaba musumukinyi tugomba kubana byanga byakunda hasi hejuru kagamira tubanishije abantu rwose kwikubana amahoro wumvaga afite ingingiri cyangwa hari n'abamuri akagira ubwoba giye barake kugira ubwoba ku bwamamaye namamayeho nta kintu abanyamakuru banyibye nta kintu abanyamakuru batankoreye niba nashoje nkaba nkenye na wakwishinga ibintu ku gitike aho gurangiza kwirwana nzo kwikumira twatumwe twange nange bampa uburenganzira aho nkorera nange ntabwo nahora amanza amaso umwana w'umuntu mu masoko batubohore tugurisha ibyungo byacu bidutunze inkono z'inyama wajya bavuga ni ibyungo kakuntu nzakuyeho ugiye utekaho nibyo aba ngo ni inkono z'inyama ngo nashaka abagore babirwanyaga babireke ngo nibaze ukumba ibyungo nange sinzi gutwara indege nakuzeze kuzi gutwara indege se yewe nuko rero reka dufashanye tube bumwe tureke kugirana amahari bareke twubakane tudasenyagurana intego mfite rero hano mu cyunamo nifatanyije n'abagize ibibazo nifatanyije n'ababuze ababo urumva abantu benshi nagiye mbura benshi twasenganaga twaririmbanaga twazuranaga umwuka tugahanurirana abagiye banyambika bagiye bangaburira benshi nababuze baragenda rwose mbonere ko gutashya papa Kadafi ahaherereye nagiye igisenyi tuzana dutaha mu ijoro wabigisenyi babonye nta mu ijoro bambabarire natashye mu ijoro kuko papa Kadafi yaragiye yaravuye mu rugo na mama Kadafi banyiza nyabugogo baramperekeza icyo gihe bampaye ibyo ngengeze mu rugo nta kintu yibagiye sindi umujura igisenyi nakoze umurimo w'Imana ako nta n'ikintu ngize makora bambabarire mbanabandi amahoro ukonso kondesha kuvugira imana suko wareza amashuri menshi n'ugusobanukirwa n'iby'imana ikushakaho niba naratuye byankira nkaba mu byahana nta kintu kinshi rubanza nta mpamvu yo gufata ibyo imana impaye gufatira n'ibi biburya ndabeshya imana ya Juni igihe umugisha ndagukunda kandi ngakunda n'abanyamakuru bagenzi bawe ubasuhuriza bose ubwo ugiye guha aka message abantu benshi bacitse ku icumu navuze ngo twese turabacika cumu kubera ko imana yazanye perezida wacu akaza kuturokora byatumye twese tuba abarokotse muri make kubera ko turiho reka rero ugenere aka message ba bantu bacitse ku icumu nakwita nimba nakojeje zamo ngo byanyabyo wa muntu koko yarirokotse ba bandi bajya banaterwa ikibazo n'ibihe tuba turimo bakongera kwibuka amateka y'icyo gihe abo bantu nakaye ka message wabaha kameshaje nabana bwe ngo nibihangane bakomeye niko byagenze kuri akuntu ahubwo baramire ibyari bigiye kwangirika muri bo nibihangane bikomeza guhamuka ara ejo ne maze gukenyera ngiye mu biganiro ngiye kujya kurwibutso maze gukenyera maze kubambarira narabambariye gusa ejo nabakenyera ndabambariye mu rugo mfite akenyo gashaje ariko narabambariye nambara neza ndiyuhagira ndisigwe mavuta ngira abana ndagiye ngiye kurwibutso ngiye kwibuka bene data nubwo ntazanye ikirangantego cyo cyo cyabacitse ku icumu ako mutima ngo kibiriho kameshaje nabwiye ngo nibihangane bakomere nibihangane bikomeza guhamuka kandi bagira urukundo bihanganira ibyababayeho niba wabona umuntu ufite biriya bisura byishe nubwo wabibona kuri televiziyo bihangane bariya bose nta n'umukina hari ahubwo ntibakina hari kitubabaje no kubapfuye barimbutse bamwe batihanye ibyo ntibagiye bakoze ibageze imbere Imana irahora bamwe barapfa aho mubona bariho basa nawe ukomeza kurebera abantu mu ndorerwamo mbi aho abantu barebana amaso y'imbabazi mbwiye n'abantu bari bafite ubwoba bari abandi cyangwa bapfobya jenoside ngo nayo abaye yarabaye rwose abantu barapfuye barishwe abakombozi barahiye batwikaga abantu mu mugi tureba hariya duhunga twirukanka abantu bagiye bakandagira mu mara ya bagenzi babo bakaba babasyonyaguye abandi bagiye bagwa mu myobo abandi bagwa mu nzuzi tubireba n'amaso ibintu iyo turimo kwibuka ariko bihangane munyanshoza niyo ugerimba kuba ngo tuzabo twizeye ko tuzabonana mukomeze mwumve indirimbo z'icyunamo zibigisha mwumva n'ibiganiro mwitabira ibiganiro kandi mwirinda rwose mwiyubaka nahoze mbona abantu bari mu guhinga abahinga nibareke bahinge abumva bakomeze babumbe niko kwiyubaka kandi bakomeze bakomeze kubana amahoro n'ubatishishana bagoze abahani nk'abashyingirane nyamuneka wagira undi nabi amusaba imbabazi cyane cyane ashishikariza bene data ba depere pantekote bayobowe n'umwuka wera bakomeze bihane abapasite bafata umurimo kugira ngo bihanishe abantu bapfobya jenoside baba ngo ntayabaye kandi yarabaye nyamara imana nyeretse igiti cyatemwe ko cyongeye kigashibuka
abani barekera ngo kumuza gushaka gutemagwa no mu buryo bw'umwuka ukumva abo ngo ababona barira ngo uvuga ngo barira ngo abacu bagaye imugunga none se ne agori ibihano imana yari yatanze si ibihano imana yabaye si barase bagiye bisha abandi kuko yavuze ngo zatobye abantu ngo babe ingume niko byagenze wagiye yishe ntabwo yagarutse baguye ngiye nabagiye bari ibyo abandi bamwe barabizize imana yibajijije irabibarukije uzasome inkuru za Yobu uzume ngo n'ubutunzi bwa rubanda bamize imana izabarutse junior bapfuye nabe abo bantu bapfuye begamira ibihuru isigara kizo nta inkwe bagira ko mazi bishwe ari impangango ntibanwa amazi uvuga ukuntu bapfuye nabi nabo kuko nabo bari bishe nabi bari bavuye mu Rwanda ni cyo umuntu abiba nicyo azasarura nagira nishishikariza abantu gukora neza niba ari umuntu woko munse muri abo bantu baba bararokotse macinya basigiye kumuza gutekereza nayo imana izabagaruraho macinya akandi ka message ku nkotanyi izi zarukoye ku Rwanda rwacu gira icyo babwira ndabize uje uvuga ngo ukunda ingabo ingabo z'igihugu zinyumva zumva nkunda ingabo nyine masagonda bona ababwira ngo bakomeze umurego kumuza gucunga umutekano gukoza umurego bihumbya kuri randirimbo imana yabambiyeho ibintu byinshi imana nari nyabwo gore ngiye kwishakira akavuga kandi kagura igihumbi nge nkunda akavuga mu gihe cyo kukarya nagiye ngura twatunuba teka mu dusombe kugira numve ko naho muri zinzoka ariko umugiye nta nyama nshaka ariko nyuma y'icyo namuza rya kaboga buri imane za kama imane za nyuma y'icyo namu cyo nubwo abi nta murushinge ntago ngi nyama inkotanyi n'abantu babagabo cyane aba inkotanyi n'abantu babagabo cyane bateye intambwe bari bara ahantu bita imbari bambuka ikidendezo cyari munsi ya kabwayi barukura bari kabwayi hari imibarogo ivungu byangira gona bagasenga nagambire bagasenga bango mana gira ikirema gira icyo ukora mana gira icyo ukora mana nabaga mbyumva bana bagasengera utiso byumva guri muri heshyamba turi muri heshyamba nari muri ishyamba rya Karama igitaramo hariya twari turimo duhunga wihishe nihishe ako nkisha munsi igitari musenga imana yo mwijuru imana yari umushye nkotanyi ziraza nkotanyi za marere izaruhutira kurekera imbaza imbanziriza gutara zatabaye igihugu cy'u Rwanda ni mwebwe ngo byehese abanyarwanda muri imbangukira gutara muri intwaye ku rugamba muragahora ishema ryanyu inkotanyi inkotanyi z'amarara zamaze kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda imiborogo biracogora ibyivugo by'abagome biratuza inkotanyi zinjiye u Rwanda ababuze ababi yatangiye kwihanagura amarira ati turatabawe abo ni bande ni inkotanyi z'amarere muragategura urugori muragashakira mbere mukomeza ubutwari bwanyu polisi y'igihugu inkera gutara y'abanyerondo imana ibaho umugisha mukomeze mukaze umurego basirikare ngabo z'u Rwanda abagenzi banjye iyo niyo amarere yaruhutira kurekera ibasuhuje umunyamuryango wa FPR witwa mugoranyami bwa masagonda ni umukecuru ugayise ariko akunda inkotanyi Masegonda urakoze cyane mbibutsa ko isanganyamatsiko ni ugukora ni ukwibuka ndetse tuniyubaka ni ukuvuga ngo turaba turi kwibuka ariko dukomeza no kubaka igihugu cyacu neza cyane ndabashimiye cyane nitwa Junior inkuru zijyanye cyangwa se abantu bari buduhe ku nkuru zigiye zitandukanye cyangwa se amateka ibyagiye bibaho muri Jenoside yakorewe Abatutsi 94 turakomeza n'ubundi dusanga abantu batubwira uko byari bimeze niyo mpamvu Masegonda nawe avuze ati reka mbabwire nanjye uko byangendekeye byari byinshi twaganiriye ndashimiye cyane abo twari turi kumwe Imana ikomeze ibahe umugisha twibuke twibuka.